umuririmbyi umwe bita Jacques Buhigiro yaririmbye ati amafaranga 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 amafaranga. Amafaranga biragoye kumvisha umuntu uburyo ki ushobora kurara mu cyumba cy'ihoteli ijoro rimwe ukishyura amafaranga asaga miliyoni 10 z'amanyarwanda. Abenshi mu mafaranga tuyumva mu itangazamakuru. Nibyo koko muri uru Rwanda hari hoteli 10 za mbere zihenze ku buryo kurambikamo umusaya ijoro rimwe byagutwara miliyoni 1 irenga y'amafaranga y'u Rwanda. Izi hoteli zihagazeho zijyamo umugabo zigasiba undi. Munyemerere turebere hamwe izi hoteli 10 duhereye ku mwanya wa 10 tugana imbere. Mbahaye ikaze mwese. Divin Corantin niko nitwa. Ku mwanya wa 10 muri hoteli 10 zihenze mu Rwanda turasanga hoteli ya Radisson Blu ndetse na Convention Center. Radisson Blu na Convention Center ni hoteli iri mu mujyi wa Kigali rwagati ibarizwa mu ruhererekane rw'amahoteli rwa Radisson. Icyumba cyayo cya makeya muri iyi hoteli ni amafaranga 224,600 y'u Rwanda. Naho icyumba genze muri iyi hoteli ni amafaranga miliyoni 13,637. Nibyo koko miliyoni 13 si ikintu kiraho cyimvugwa rimwe. Bihita byumvikanisha yuko iyi hoteli ya Radisson Blu ari imwe mu mahoteli ahenze mu Rwanda. Ku mwanya wa 9 turasanga Retreat Kigali hoteli. Ni hoteli nayo iherereye mu mujyi mukuru wa Kigali, ikaba itunzwe na company yitwa Divin Rwanda. Ikaba ifite hoteli ebyiri harimo n'iyi Retreat. Retreat nayo ifite ibyumba biri mu byiciro bitandukanye, ariko icyiciro cyo hasi ni amafaranga 340 by'amafaranga y'u Rwanda. Ni mu gihe icyumba genze cyo muri iyi hoteli ari amafaranga miliyoni 1,141 by'amafaranga y'u Rwanda. Ku mwanya wa 8 turasanga hoteli yitwa 5 Volcanoes Boutique Hotel. Iyi ni hoteli iherereye mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Iyi ni hoteli iherereye mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Iyi hoteli utayitiranya ngo nuko iri mu ntara, kuyinjiramo ijoro rimwe gusa icyumba cyo cyo hasi ni 538 n'amafaranga 500 y'u Rwanda. Ni mu gihe icyumba genze cy'i hoteli ari amafaranga miliyoni 5,390. Ku mwanya wa 7 turasanga hoteli yitwa Magashi Camp ya Wilderness Safari. Ni hoteli yubatse nk'inkambi, ikoze mu buryo bw'amahema, iherereye mu karere ka Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda. Nubwo iyi hoteli yubatse mu karere ka Nyagatare, ibarizwa muri parike y'Akagera. Kuyiraramo ijoro rimwe icyumba cyo gihendutse ni amafaranga 571 n'amafaranga 500. Ni mu gihe icyumba cyo gihenze kigera ku mafaranga 794 by'amafaranga y'u Rwanda. Ku mwanya wa 6 turasanga hoteli yitwa Virunga Lodge. Iyi hoteli ya Virunga Lodge iza ku mwanya wa 6 nayo iherereye mu majyaruguru y'u Rwanda hafi ya parike y'Ibirunga. Mu bihe bisanzwe icyumba cyo hasi cy'iyi hoteli kuyiraramo ijoro rimwe ni amafaranga 656. Ni mu gihe ibyumba byahenze icyumba cyo hasi kiba kihagazeho kuko aba ari amafaranga angana na miliyoni 1,186 by'amafaranga y'u Rwanda. Wibuke aho ngaho ni ku byumba bihendutse. Naho ibyumba bihenze by'iyi hoteli ubusanga icyumba kimwe kukiraramo ijoro rimwe aba ari amafaranga angana na miliyoni 1,445 by'amafaranga y'u Rwanda. Ku mwanya wa 5 turasanga Sabyinyo Silverback Lodge. Sabyinyo Silverback Lodge ni hoteli iherereye mu majyaruguru y'u Rwanda, nayo ni ya company yitwa Governance Camp Collection. Ni igice cy'abaturage mu rwego rwo kubafasha mu kwiteza imbere. Iyi hoteli kuriramo ijoro rimwe icyumba gihendutse cy'iyi hoteli ni amafaranga angana n'837 by'amafaranga y'u Rwanda. Ni mu gihe icyumba genze cy'iyi hoteli ari amafaranga angana na miliyoni 1,36 by'amafaranga y'u Rwanda.
Ku mwanya wa kane turasanga Singita Kwitonda Lodge na Kataza House. Singita Kwitonda Lodge nayo ibarizwa mu majyaruguru y'u Rwanda hafi y'ibirunga, ikaba ari n'iya Singita Company ikora ibijyanye n'ubukerarugendo. Singita Kwitonda Lodge kuyiraramo ijoro rimwe ntibyoroshye, kuko icyumba gihendutse cy'iyi hoteli ari amafaranga angana na miliyoni 1,125, ni mu gihe icyumba gihenze cy'iyi hoteli ari amafaranga angana na miliyoni 2,493 n'amafaranga 500 y'u Rwanda. Birumvikane ko udafite amafaranga ari hejuru ya miliyoni y'amanyarwanda ntiwakirirwa uhingutse amazuru mu miryango y'iyi hoteli. Bisate Lodge, iyi niza ku mwanya wa gatatu. Bisate Lodge ni hoteli iri mu mashyamba y'ibirunga, ikaba ifite amazu y'ibyatsi yubatse mu ishusho y'imisozi cyangwa se ibyari by'inyoni. Umwihariko w'iyi hoteli ni uko ibyumba by'iyi hoteli byose bihuje igiciro kimwe, ahubwo bitandukanwa bitewe n'amezi. Hari igihe kimwe biba bihendutse n'igihe kimwe biba bihenze. Iyi hoteli ijoro rimwe ubusanzwe ni amafaranga angana na miliyoni 1,747 by'amafaranga y'u Rwanda, naho ni mu gihe byahenze wishyura amafaranga angana na miliyoni 2,246, ubundi ukarambika umusaya muri hoteli ijoro rimwe. Ku mwanya wa kabiri turasanga One and Only Nyungwe House. Iyi One and Only Nyungwe House ni hoteli iherereye mu ishyamba rya Nyungwe cyangwa muri parike ya Nyungwe. Kugira ngo urare muri iyi hoteli ijoro rimwe, icyumba cya makeya ni ukuba wishyuye amafaranga angana na miliyoni 2,96,500. Ni mu gihe icyumba gihenze cy'iyi hoteli wishyura amafaranga y'u Rwanda asaga na miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda. Urakeka we ku mwanya wa mbere hari iyihe hoteli? Ku mwanya wa mbere hari One and Only Nest. Iyi nayo ni hoteli yubatse muri parike y'ibirunga, ahanini yubatse mu buryo bwa nest cyangwa se uburyo bumaniste. Iyi hoteli niyo hoteli ihenze muri iki gihugu, kubera yuko kurara mu cyumba cya makeya muri iyi hoteli wishyura amafaranga angana na miliyoni 3,993 by'amafaranga y'u Rwanda, naho ni mu gihe mu cyumba gihenze cy'iyi hoteli wishyura amafaranga angana na miliyoni 14,948 by'amafaranga y'u Rwanda. Nibyo koko biragoye kwiyumvisha uburyo ki wakwishyura miliyoni 14 ijoro rimwe kugira ngo uraye muri hoteli runaka. Gusa nuko nguko bimeze. Ngizo rero hoteli 10 za mbere zenze muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Niba wiyamenera ku rufaranga rero nawe wagenda ukarambika umusaya muri imwe muri izi hoteli. Divin Corantin niko nitwa, ndabashimiye.